Banje kubasuhuza kandi mbifuriza amahoro y'Imana aho muri mwese. Imana ibane namwe. Tukiri muri cya cyigisho cyacu kiri muri Matayo ibice 16 umurongo wa 18. Ijambo Yesu yabwiye Petero aramubwira ngo nzakugira Petero kuba wasobanukiwe ko ndi umwami Yesu. Ukamenya ko ndi umwana w'Imana isumba byose. Nawe ntukiri Petero, ntukiri Simoni, ubaye Petero. Kandi kuri Petero, aho niho nzubaka itorero amarembo y'ikuzimu atanyeganyeza. Uyu munsi ndashaka kugira ngo turebe kunyeganyeza urutare cyangwa se urusengero. Uyu munsi wa none ndashaka kugira ngo dusome mu gitabo cy'Abagalatiya ibice 4 umurongo wa guhera ku murongo wa mbere. Ngo ariko ndavuga yuko umuragwa iyo akiri umwana atagira icyo atandukaniraho n'imbata. Nuko yaba ari nyiri ibintu naho byose, ahubwo ategekwa n'abamurera n'ibisonga kugeza igihe cyategetswe na se. Natwe niko turi, tukiri bato twari imbata dutegekwa n'amategeko ya mbere yahoze mu isi. Maze igihe gikwiriye gisohoye, Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngo acungure abatwarwa nayo, biduheshe guhinduka abana b'Imana. Haleluya. Iri jambo riratubwiye ngo yo umuragwa akiri mutoya ngo ntaho abatandukaniye n'imbata, ngo kuko ategekwa n'abagaragu. Ahareka dufate urugero rw'umuboyi cyangwa umukozi. Ubundi umwana mu rugo niwe uba nyiri ibintu byose. Niba uri umupapa cyangwa umumama w'umukire, ibyawe byose ni iby'umuryango wawe, ntawabitandukanya n'umwana wawe. Ariko iyo umwana akiri mutoya, kurya kwe arya ari uko umukozi abishatse kandi akarya ibyo ashatse. Yashaka yamuha ibyiza, yamuha ibibi akarya ibyiza, kuko umwana aba ari umwana, aba ari munsi y'umukoresha. Uko niko Bibiliya itubwiye ngo natwe tutaramenya tukiri abana umwana ni iki. Umwana ni umuntu utarakomera mu mwuka. Aha hari ijambo tumaze igihe twiga yuko Imana yaje kutugira nk'utumana dutoya, yadushizemo umwuka wayo ngo turi itorero rya mwuka wera, turi inzu Imana iri muri twe iduhindura urusengero. Icyo ni cyo cyazanye Yesu, iduha ububasha. Ngo Yesu yaraje kugira ngo aducungure, atuvane mu bubata bwa Satani. Wari uzi neza yuko yo ukiri umwana mutoya, yo utarasobanukirwa iby'Imana, yo utaramenya uburenganzira bwawe mu Mana, yo utaramenya imbaraga ufite, yo utaramenya agaciro ka Yesu mu buzima bwawe, abapagani baragusuzugura kandi nawe ukagira ngo nibyo, bakakubesha ko hari icyo bakurusha, ko ntacyo uri cyo kandi ari weho cyo. Uzi umuntu ufite Imana mu buzima, erega Imana niwe muremyi. Ariko umupagani yaza akakumvisha, akakwereka ko uri umukene, akakwereka ko ntacyo uri cyo kandi umuremyi ari mu buzima bwawe. Kandi Imana uzarebe, ese ntubibona yuko abo Yesu yasanze ntacyo bari cyo? Petero yashakaga ibyo kurya nabyo yabibuze. Satani amwumvisha ko ari umukene, amwumvisha ko ari muri negative, ariko Petero yatanze ibyo kurya. Yabiburaga nyine kuko akiri Simoni,
ariko amaze guhinduka Petero urutare erega Yesu ni we rutare haleluya muri Zaburi ijana na cumi n'icyenda umurongo wa mirongo inani na kane bibira tubwira ngo ibuye ryanzwe n'abubatsi niryo ryubatse imfuruka uwo ni Yesu Kristo impamvu Yesu yahinduye Petero Simoni kuba urutare ntirunyeganyezwa n'amarembo y'ikuzimu urutare ibuye umuyaga uraza ugahuha ibiti byagwa amazu akagwa ariko ibuye ntirijya rihunga umuyaga nawe rero kuba waramaze kwakira umwami Yesu kuba ukijijwe ntukemere yuko umupagana gusuzugura haleluya erega Uwiteka niwe muremyi wa byose erega Uwiteka nibyo byose kandi nkubwire icyo udafite si uko kidahari kikurimo haleluya imana niba iri mu buzima bwawe ibyo ushaka byose ni igihe kitaragera kandi wagira kwizera nicyo cya gihe cy'ubwana rero ubundi ukwizera ni ukuba connected kwanza n'imana ubundi wamara kugira connection n'imana ukarebesha amaso y'umwuka ugatinyuka ugatangira gutegeka satani umwana wasobanukiwe yuko ari iwabo umukozi nta mutegeka haleluya umunsi wamenye yuko umukiza umuremyi wa byose ari we uri muri wowe haleluya ndakubwiye ngo hauza satani ntazongera kukumvisha yuko uri umurwayi niyo ndwara uzayibwira ngo niyimuke hari ijambo Yesu yabwiye Simoni ari mu bwato ngo yari ari kwibira maze akimva mu bwato aramubwira ngo weho ndeba gusa maze uze haleluya iyo ureba Yesu iyo uhora uvuga Yesu ikibazo rero satani ahora dutega amatwi satani cyane tukumva gukomera kwa satani tukirengagiza gukomera k'umuremyi wacu nyamara satani ababeshe Matayo kane umurongo wa mbere kugeza kuwa kane kuwa munane satani yahangaye Yesu azamwumvisha ibyo akora kugira ngo amuhe yari afite ikisi aramubwira ngo namupfukamira muho umugati umuremyi w'imigati ni Yesu Kristo yashakaga kumuha umugati ngo ndaguha ngo numpfukamira gusa ngo buriya butunzi bwose ninde butunzi ninde waremye ijuru n'isi satani umukozi yari kumwe n'umwana utazi ko ari iwabo amugaburira ku byase uwo mwana akagira ngo agiriwe impuhwe n'uwo mukozi nyamara ibyo ari kumuha ni ibye mu bwami bwa data turakomeye ikintu kizakwereka umuntu wisobanukiwe nta bwoba agira ukwizera ni opposite y'ubwoba haleluya iyo wamaze kumenya yuko uri umwana w'imana ukamenya yuko umwuka w'imana ari kurimo erega umwuka w'imana ni wowe imana abo yakoresheje ibitangaza bose yabasukagamo umwuka wayo gusa maze bagahanura ibimuga bigahaguruka bagahanura ibituro bigakinguka bagakizindwa ni umwuka w'imana uwo mwuka rero wera ni wo imana itubwira mu Bakorinto yuko bawudusigiye umwuka wera ntukemere gusuzugurwa na satani kandi uri mu mwuka wera w'imana ubwo ni ubwana haleluya ndavuze nti ijambo ry'imana riratubwira ngo Yesu yaravuze ni isezerano yaduhaye ngo ubaye Petero ngo ngiye kukubakaho urusengero imana yamaze kutugira urusengero tayari ijambo ry'imana riravuga ngo nese ntago muzi yuko muri inzu ya mwuka wera haleluya nirwo rusengero rw'imana ni umuntu rero ko twabaye urusengero kuki amarembo y'ikuzimu akitunyeganyeza haleluya ni ukutisobanukirwa amarembo y'ikuzimu ni iki amarembo y'ikuzimu hari igihe satani ni nka cya cyigisho kiri muri Matayo ibice bine satani akaza kwereka iby'isi hari ibintu twahaye agaciro mu buzima twumva yuko ari byo by'agaciro cyangwa se ariyo resite y'ubuzima hoya icy'agaciro
Imana ishaka ko tumenya nuko menya yuko icyagaciro cyahawe umuntu ufite ubuzima bwiza ntabwo ari ufite za miliyari kuri konti. Umuntu ufite ubuzima bwiza ntabwo ari umuntu ukurusha amafaranga. Umuntu ufite ubuzima bwiza ntabwo ari umuntu ubyibushye kukurusha cyangwa ufite agatuza kukurusha. Ni umuntu ufite mwuka wera, ni umuntu ufite ubugingo buhoraho. Haleluya. Ngo mwabona byose mukabura ubugingo buhoraho byabamarira iki? Uyu munsi wa none rero icy'agaciro kuba twarahawe Yesu. Uri umukire kuruta umupagani, habe nubwo yabatunze amayetaje angahe. Wewe ufite mwuka wera, tangira kugenda na confidence kuko uramuruta inshuro cumi. Haleluya. Tangira kugenda nk'umwana w'umukire. Ikindi reka nkubwire ni ikindi, iby'isi byose byaremwe na Data. Nta kintu na kimwe kiri munsi kitaremwe na Data. Amafi Petero yabuze igihe kinini, Yesu yarayamuhaye, ayamuha ari menshi kandi no kuyasuzugura aramubwira ngo yasiga unkurikire kuko ntuburi umurobyi w'amafi, uri umurobyi w'abantu. Ibyo tubona ko biri by'agaciro mu buzima bwacu si ibyo by'agaciro. Icy'agaciro Imana ni ikizi, umuntu uri mu mwuka w'Imana. Niyo mpamvu ba Petero, niyo mpamvu ba Daniyeli, hari ibyo basigaga kuko hari ibindi batumbiriye. Haleluya. Ibyo mu mubiri, ndavuze ngo ibyo mu mubiri byose nabyo ni ibya Data. Ubukire nabwo ni ubwa Data. Imana niyo yaremye ijuru n'isi, ntabwo Satani. Kuba turimo turi abana b'Imana ntabwo dufite umurage w'ubukene. Oya, Imana yaremye Adamu imushyira mu butayu iramubwira ngo butegeke. Irema ibirimo byose irabimuha n'amatungo byose irayamuha. Haleluya. Ahubwo ikibazo ni uko tubona ari byo duha agaciro cyane, Imana ikabona ko byatugusha. Ntago tubonera Imana mu byo dutunga. Umuntu yari umwana mutoya asenga Imana cyangwa se abonera Imana mu byo yita imigisha, ngo kuko Imana yampaye akazi, Imana iriho. Imana yampaye promosiyo, Imana iriho. Oya, Imana ntiriho kuko uri umukire. Imana ntiriho kuko waguze imodoka. Imana ntiriho kubera ko wabonye. Iriho kuko yaguhaye ubugingo buhoraho. Iriho. Wari uzi ko hari abagenda mu modoka bazarimbuka? Weho uri uw'agaciro kuko ufite ubugingo buhoraho. Haleluya. Imana. Hari umudamu muri Bibiliya batubwira muri Samweli wa mbere, umudamu witwa Ana wagize igihe kinini cy'umubabaro, ababajwe n'iby'isi, abayeho mu buzima bw'agashinyaguro, ahora atukwa. Iyo ubushize twaramwizeho. Uwo mugore yari yarabuze icyo isi ariko uzi kubura urubyaro, uzi kubura umuryango, uzi kubura umugabo, uzi kubura umugore. Ibyo ni byo isi bita reside y'ubuzima. Ariko ndakubwiye ngo byose ni ubusa. Ba Pawulo bagiye bapfa badashatse, kuki? Kuko hari icyo babaga batumbiriye. Recyama tukagira amaso y'umwuka. Uyu munsi wa none ndakubwiye ngo Satani, hari abantu benshi yibye umunezero. Kuki? Kuko hari imigati abereka, hari imigi abereka ngo bamupfukamire, bakumva yuko ari byo ibyo ubona ko ari byo kamara. Ba Meshaki, Shadraki na Abedinego barangaga ba Daniyeli, bagahara troisième personnalité du pays, ba Yozefu bakanga kuba ubwami. Kuki? Koko hari ikindi cy'agaciro batumbiriye. Uyu munsi ndashaka kukubakamo confidence. Iby'isi kwanza manza ubwire Satani, ndakubwiye ngo Satani ntabwo ari ukugabe, uri mu byaso. Haleluya. Satani ntabwo ari ukugira icyo uri cyo. Ibyo ushaka byose muri so wo mu ijuru nugira kwizera uzabifata. Ngo nimugira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, ngo n'imisozi muzategeka. Muri abana b'umutegetsi, muri abana b'umuremyi. Ni ukwikoreramo isi n'ijuru. Indwara, habe n'ubwo uyu munsi waba urwaye ku gitanda. Ba Pawulo bageraga mu nzu z'imbohe bakaririmba kubera umune. Uyu munsi ndashaka kubwira, hari igihe usanga umuntu ari mu buzima butagira ibyishimo, ahora ababaye. Satani yaramwibye ibyishimo bye pe. Kuki? Kuko yumva ko ubuzima ari akazi, ubuzima ari ugushaka cyangwa gushakwa. Ubuzima, oya, ubuzima ni ugutunga, ubuzima ni ukugira. Oya,
ubuzima ni ukugira umwami Yesu. Ibindi byose ngo shaka ubwami bwa data, ngo ibindi byose ngo bizakwiruka, umva ngo kukwirukaho. Petero yashatse amafi ijoro ryose arayabura, ariko buca mu gitondo yahindutse dokiteri, atakinuka amafi agenda igicucu cye kigakiza abantu, ahinduka umustare nta shuri yagiyeho. Umva umwuka, imbaraga za mwuka wera, haleluya, imbaraga za mwuka wera zifata Samweli. Samweli umwana wakuriye mu rusengero, aba mu rusengero, maze akimika abana bami bakajya bagera imbere. Niwe bimitse ba Dawudi, niwe bimitse ba Sawuli, kuki koko ari mu mwuka w'Imana. Ese ndashaka kukubwira ngo wa mu Kristo guhera uyu munsi wa none tangira ujye ugenda wiranze, kuko abisi barata amafaranga barata ubusa, ariko weho ntabwo uzarata ubusa, uzarata umwami Yesu, kandi umwami Yesu ni byose. Haleluya. Niba urwaye ndakubwiye ngo komera, wigira ubwoba, hari iki Imana yashatse gusobanukirwa ko usobanukirwa uyu munsi wa none. Uri itorero ryubatse ku rutare. Haleluya. Urutare ninde? Ni Yesu Kristo. Ngo amarembo y'ikuzimu ntazakunyeganyeza. Niba hari umupagani wagukiniragaho, guhera uyu munsi mubwire ngo birarangiye, ubu nisobanukiwe. Ngo y'umwana, haleluya, ngo y'umuragwa, ngo akiri umwana, umva, ngo akiri umwana aradefanda nande n'umuja n'umuboyi. Ubu rero ntukiri umwana, tangira utegeke, ibyo wabuze biragukurikira. Haleluya. Niba hari ubukene bukubase, kubwira bukuva imbere, nta nubwo ari bwo ubukire, ari nabwo buri priorite. Ikiri priorite warakibonye ni Yesu Kristo, mukiza mu buzima bwawe n'ubugingo buhoraho. Niba hari indwara ikuzo, have a confidence, sigaye ngenda n'ibyishimo, ngenda n'ibyishimo, nta kindi ndata, ndata umwami Yesu. Yo nibutse ko mfite ubugingo buhoraho, yo nibutse ko mfite Yesu. Erega Yesu ni umurinzi. Haleluya. Ugenda mu nzira ntabwo uzamugirana, nta bukene uzaba, nta ndwara izakwica uri kumwe na Yesu. Haleluya. Ntuzamukorwana n'isoni. Impamvu wakorwaga n'isoni ni uko wari ugitumbira ibyo Satani yakweretse. Ni nayo mpamvu abaja bagukiniragaho, bwira abaja bakuva imbere. Haleluya. Menya yuko, tangira ubabwire yuko bakinaga mu byaso. Abiyita abakire ntabwo ari abakire, n'abakene. Umupagano ukuri imbere ntakakuratiye, ntakagukangisha iby'isi. Arabibona kwa feva, ariko weho ni umugabane wawe. Haleluya. Hari ibyo babona kwa feva kubw'ubuntu, ariko weho wakijijwe bihinduka umugabane wawe, uraragwa, kuko uri umwana mu rugo rwaso. Umubayi ashobora kurya by chance, ariko igihe icyo ari cyo cyose yakwirukanwa. Ariko waho wahaye Yesu ubuzima bwawe, waho wahaye Yesu ubugingo bwawe, ugahinduka umwana w'Imana. Uri umuragwa, ibyo ubona byose urabikwiriye. Uri umuragwa, n'ibyo udafite utarabona, asigaye ni uko utari wakamenye yuko nabyo ari ibyawe kandi ubifite. Hari igihe turira tukasa nk'aho hari ibyo twabuze kandi tubi. Petero burya yaza kumenya uwo ari we, ntabwo yari kubona ko ubuzima bwe bwa ferinze, arara ku kiyaga roba. Haleluya. Ndakubwiye ngo Elisa yaza kumenya uwo ari we, ntabwo yari kumenya ko ari umuhinzi mworozi, ahubwo yari yasuzugurwaga ngo hari inzira yacagamo, bakamuhamagara bakamutuka ngo ruhara. Ariko se bamukinishe yamaze kumenya yuko umwuka w'Imana urimo, ngo aca muri ya nzira bamutukaga, ngo aca muri ya nzira, ngo amaze abana bavumbukiriye bamuhamagara ngo ruhara ruhara, bahamagara Elisa ngo imvu, arahindukira arabavuma, imvubu iturukirira bamiragura bose irabashwanyaguza. Urakinisha umuntu urimo umwuka w'imvu? Nkubwira ikindi kintu, uri itorero ry'Imana, uri inzu y'Imana. Rega ni waho Yesu yapfiriye. Igihe yavugaga ngo birarangiye, yavugaga ko umubabaro wawe urangiye. Sinzi impamvu Satani akikubwira ngo komeza. Igihe yavugaga, igihe isi yahindaga umushitsi, ni Satani yahindaga umushitsi, kuko ubatwe, kuko umenye ukuri, kuko ucunguwe. Haleluya.
ese wamaze kwimenya nubwo waba udafite amafaranga kuri konti ujye ugenda unezerewe uvuge ngo mfite mwuka wera kuko mwuka wera ni ubutunzi mfite mwuka wera ntuzamurwarana mwuka wera ntuzamusuzugurwana hoya mwuka wera ni byose ni ubugingo mwuka wera ni imbaraga zawe mwuka wera ni icyubahiro cyawe mwuka wera ni byose uri itorero ryubatse ku rutare amarembo y'ikuzimu atanyeganyezwa uyu munsi wa none soje nkubwira ngo birarangiye satani ntazongera kukunyeganyeza indwara ntizizongera kukunyeganyeza ubukene ntibuzongera kukunyeganyeza abagusekaga reka bamenye yuko uri itorero ryubatse Yesu wacu ntabwo yaneshejwe ese waneshwa uri umwana w'imana uwo murage uwuvana he haleluya wabyawe n'insinzi nawe rero bwira zaruba niryo jambo Yesu yabwiye Petero ngo ndeba gusa wireba amazi ahinda ha tumaze igihe twumva satani umaze igihe ureba ikibazo cyawe umaze igihe ureba ubukene bwawe umaze igihe ureba abanzi bawe abo banzi ushake bihorere ntibanagucire n'ishati ngo barakwanga bihorere wowe tumbira Imana gusa maze Imana iraca inzira ngo wagira kwizera kandi ko gutumbira Imana ko kutwa kwizera ngo kungana na kabuto ka sinapi gusa ngo imisozi uratangira kuyibwira ngo mva imbere imisozi irakuva imbere nuhe musozi ari kutuma urarurira nuhe musozi utuma urara udasinziriye nuhe musozi ukuri imbere nuhe musozi uri mu buzima bwawe ni igihe cyo guseka uri ufite umwami Yesu araseka ufite umwami Yesu araseka abakire abakene b'abatindi bafite twa miliyoni tungahe bakurusha ibyinshi mufite mwuka wera waremye za miliyoni haleluya nezerwa mu mwami Yesu ibyo udafite bihamagare birahari mwami Yesu ngushimiye kuko umwana wawe yisobanukiwe ijambo ryawe mu byahishuye ibice bitanu umurongo wa cyenda kugeza ku wa cumi iravuga ngo waducunguriye kuba abami n'abatambyi igihe kirageze cyo kwima data turakuze kuko tumenye ijambo ryawe niryo jambo wavugaga ngo nimumenye ukuri kuzatubatura igihe cy'ububata kirarangiye ibyabataga abana bawe ni indwara uyu munsi wa ndwara we sohoka mu izina rya Yesu ni ubukene wabukenewe dufite umuremyi waremye byose sohoka mu izina rya Yesu amarira anarize atarahura ataramenya yuko afite Imana ariko yageze mu rusengero yahawe Samweli kandi Samweli nawe abona ko atari kamara yumva yuko umwami aruta byose Samweli amusiga mu rusengero atahana ibyishimo igihe cyo gushinyagurwa kirarangira data ntituzasekwa tugufite urakoze kuko utusubije umunezero wacu urakoze kuko abana bawe ubagize abami ubibukije ko ari abami ari abaragwa batakira abana ari abakire ari abatunzi data Paulo na Sila mu nzu y'imbohe bararirimbye imiryango irakinguka haleluya reka rero imiryango ikingukira abana bawe ni mu izina rya Yesu sabwe bigenye amen amahoro y'Imana abane namwe mbasabiye umugisha yari Reverend Pastor Omer umushumba wa Family Fellowship Texas murakoze